Aleluya. Amen. Ndabanza kubifuriza Pasika nziza. Kubera ko uyu ni umunsi mwiza, ni umunsi w'insinzi kubizera Yesu Kristo. Uyu ni umunsi tunezeza cyane ubwo twibuka ko Yesu yatsinze urupfu akazuka. Turanezerewe cyane kuba mu nzu y'Imana n'iby'igiciro. Tunejejwe n'umwami wacu Yesu, tunejejwe n'insinzi ye, kuko ihinduka iyacu. Insinzi ya Yesu ihinduka iyacu kubera ko natwe twaratsinze. Imana ishimwe. Tujye kuganira ku ijambo ry'Imana mu minota mikeya. Ijambo rishimishije, ijambo ryiza rivuga ku kuzuka kwa Yesu. Reka tubanze dusenga Imana. Mwami Yesu, turagushimye kuri uyu munsi mwiza, turagushimira insinzi yawe wagaragaje ku musaraba i Golgota, ubwo watsindaga Satani ukamwivuga hejuru, ukajya ikuzimu ugakoraho imirimo ikomeye. Mwami Yesu, turagushima. Turagushima ko wazutse ku munsi wa gatatu. Turagushima Mwami ko misiyo yari kuzanye mu isi wayikoze neza, ukaducungura natwe tukaba turi kubyina insinzi. Icyubahiro ni icyawe Mana. Nuko rero turaguhamagaye muri aka kanya ko kuvuga ijambo ryawe, kugira ngo Mwami abe ari we ubwira abantu, Mwami, ibyo ushaka kubabwira. Ngembe igikoresho, nce bugufi Yesu ushyirwe hejuru. Ni ukuri ibyo ubwoko bwawe ushaka ko bwumva ari bwo bwumva, kandi ugiye kunezererwa iminsi yose. Byose bisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye kuganira ku magambo dusanzwe tuzi, ijambo ry'Imana n'ibyo kurya by'ubugingo. Iri jambo dusanzwe turizi, ariko kuri uyu munsi rizanye nyine izindi ntungabugingo. Nutega amatwi neza, ubugingo bwawe urunguka. Reka dusome mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Luka igice cya 24. Turahera ku murongo wa mbere nyine tugeze ku murongo wa 12. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo aranditse ngo kuzuka kwa Yesu. Kuwa mbere w'iminsi irindwi, kare mu museke bajya ku gituro, bajyanye bya bihumura neza batunganije, babona igitare kibirinduye kivuye ku gituro, binjiramo ntibasangamo intumbi y'umwami Yesu. Bakiguye mu kantu, abagabo babiri bahagarara aho bari, bambaye imyenda irabagirana. Abagore baratinya bubika amaso. Nuko abo bagabo barabaza bati, ni iki gitumye mushakira umuzima mu bapfuye? Ntari hano, ahubwo yazutse. Mwibuke ibyo yavuganye namwe akiri i Galilaya, ati umwana w'umuntu akwiye kugambanirwa ngo afatwe n'amaboko y'abanyabyaha, abambwe, maze azuke ku munsi wa gatatu. Bibuka amagambo ye, bava ku gituro basubirayo. Ibyo byose babibwira abigishwa 11 n'abandi bose. Abo ni Mariya Magdalena na Yohana na Mariya nyina wa Yakobo n'abandi bagore bari hamwe nabo, babwira intumwa ibyo babonye. Ariko ayo magambo ababera nk'impuha, ntibayemera. Maze Petero arahaguruka yirukanka ajya ku gituro, arunama arungurukamo, abona imyenda y'ibitare iri yonyine, asubiriwe atangazwa ibyabaye. Izindi nkuru dusanzwe tuzi, inkuru zo kuzuka kwa Yesu. Ariko hari icyo Imana yambwiye, hari icyo Imana yashyize ku mutima wanjye cyo kuganira namwe. Ijambo Imana yashyize ku mutima cyane ni ryo kuvuga kuri aba bagore. Kuri aba bagore batunganije ibihumura neza, kandi bagafata icyemezo cyo kujya kubisiga Yesu. Nagira ngo ahantu tuhaganireho bene data, kandi ni ukuri utega amatwi wumve nawe hari icyo biri bufashe ubugingo bwawe. Kuko aba bagore narabakunze cyane, abagore babaye intwari mu by'ukuri. Yosefu ajya guhamba Yesu, aba bagore bajyanye nawe baramukurikira, baragenda bareba ahantu umwami wabo bamushyize aho ahambwe. Nuko binjiramo
binjiranamo na Yesu, binjiranamo nawe aho bamuryamishije, aho bagiye kumuhamba muri yamva yakorogoshowe itari yageze ihangwamo umuntu. Abo bagore ni intwari barakurikira. Abandi bose bamaze kubona ibibaye, bamaze kubona urupfu Yesu apfuye ku musaraba, bari kubura baragenda. Yosefu umugabo w'intwari ajya gusaba inkumbi ya Yesu, ajya kwa Pilato. Aba bagore rero baramukurikira, baherekeza Yesu baba intwari, mu gihe abandi bose bari batashye. Bano bagore babaye intwari. Mwene Data, ujye uba intwari, ujye uba intwari ugeze ku mwisho. Aba bagore babaye intwari kugeza aho babonye aho bashyize Yesu. Nuko basohokamo munsi y'isabato wari ugiye gutangira, bari gutanguranwa n'amasaha kugira ngo batica amategeko. Amaze gusohokamo bageze hanze, nuko ngo abasirikare bari barinze aho ngaho bakinga igituro, bagerekaho ikintu cy'igitare kinini cyane gipima amatoni, bafunga umunwa w'imva. Bagore barabibonye. Bene Data, nagira ngo mutekereze ubutwari bw'aba bagore n'ukwizera bari bafite. Ngo barataha, babona igitare kirafunzwe n'ikibuye kinini cyane cyane, igitare kinini cyane bagikiraho. Bagore baragenda, ariko bajyana umugambi mwiza wo gutegura ibihumura neza kugira ngo bazasige Yesu. Ikintu nakundiye aba bagore, ku wa mbere w'iminsi irindwi mu museke kare, ngo barikora na bya bihumura neza bonyine, baravuga ngo bagiye gusiga umubiri wa Yesu, bagiye kuwusiga ibihumura. Icyantangaje cy'aba bagore ni ukuntu bafashe icyemezo cyo kujya ku gituro, urumva bari bahazi, kugira ngo bajye gusiga Yesu. Ikintu cyantangaje ni ukuntu bafashe icyemezo cyo gufata ibihumura neza bakagenda. Nta wundi muntu bashatse, nta bantu ku ruhande bashatse, bafashe icyemezo baragenda. Mwumve kwizera gukomeye cyane, kwizera gukomeye cyane. Kwizera kwa bagore kwarantangaje, kubera ko mu by'ukuri bashyira igitare ku mva ya Yesu barabirebaga. Ariko ukuntu bafashe umwanzuro wo kujya gusiga Yesu batitaye ku gitare, aho niho nshaka kuvuga mwene Data. Ntabwo bitaye ku gitare kiri ku munwa w'imva, ngo icyo barebaga ni Yesu. Barebaga Yesu bavuga ati tugiye gusiga umwami wacu. Aha hari isomo rikomeye cyane bene Data. Ntabwo barebye ku gitare, mwene Data unyumve neza, ahubwo amaso bayarengeje igitare, babona Yesu, bareba Yesu ko ari we bagiye gusiga. Mana ishimwe, icyaha ahantu ukahumva. Bareba Yesu bagiye gusiga, ntibareba igitare. Imana itugirire neza. Bafata gahunda nziza yo kujya gukora uwo murimo mwiza. Ni umurimo mwiza cyane, bafite n'umutima mwiza, babikora babikunze kujya gusiga Yesu. Bareba Yesu, batumbira Yesu, niwe wenyine uri muri mind yabo, niwe wenyine batekereza. Baratekereza umubiri w'umwami Yesu. Ntabwo bitaye ku gitare, nta nicyo kibabwiye, nta nubwo bari kukibuka. Uwo bareba ni Yesu. Imana ishimwe. Aha hari isomo rikomeye cyane, rikomeye cyane. Mwene Data, hari ikintu nshaka kukubwira. Ndashaka kukubwira ngo ujye ureba Yesu. Ujye ureba Yesu, ugambirire neza, ugambirire gukora ibyiza, utitaye ku gitare. Utitaye ku gitare. Ibitare ni byinshi muri iyi si. Muri iyi si harimo ibitare. Ku buzima bwacu hari ibitare bikingiriza, birahari. Mwene Data uri kunyumva, ushobora kuba ufite uburwayi, icyo ni igitare ku buzima bwawe kandi gikomeye. Ariko ntukirebeho, ahubwo urebe Yesu. Kura amaso ku gitare, urebe Yesu, maze ubundi urebe uko bizagenda. Imana itugirire neza. Waba uri mu bukene bukabije, icyo ni igitare ku buzima bwawe. Waba wanzwe bikabije, icyo ni igitare, ntukirebeho. Waba ufite amadeni yayandi akuruhije, icyo ni igitare, wikirebaho cyane, wikirebaho, kiguteshe igihe. Imana idufashe
kubera ko iyo urebye ku gitare akaba ari cyo utumbira gusa ntabwo ubona Yesu. Bariya badami yo bicara bagatekereza akavuga bati ntabwo twirirwa tujya kuko bashyizeho igitare tureba, ntabwo twamugeraho Yesu. Mwami wacu ntabwo turi mu bone kuko hariho igitare twarakibonye, ntaho bari kujya. Ntaho bari kujya bari kwasibundi turajya he? Turi abanyantege nke, turi abagore nta mbaraga dufite, kandi kumva hariho igitare. Iyo bari abagore bareba igitare bagatekereza igitare gusa, ntabwo bari gufata urugero rwo kujya gusiga Yesu. Ariko ntabwo barebye ku gitare, mutima wabo wari kuri Yesu gusa. Imana ishimwe ngo barazinduka kuwa mbere w'iminsi irindwi kare mu museke bajya ku gituro, bajyanye bya bihumura neza batunganije. Imana ishimwe. Murongo wa kabiri ngo babona igitare kibirinduwe kivuye ku gituro, binjiramo ntibasangamo intumbi y'umwami Yesu. Baragiye n'ibihumura neza, bagezeyo ngo basanga igitare kibirinduwe. Aha niho nashakaga, basanga cyavuyeho. Imana ishimwe. Mwene data, nureba Yesu akaba ari utumbira, ukagambirira gukora neza muri wowe, ukagira ishyaka ry'ibyiza. Mwene data, ndagira ngo nkutangarize ngo icyo gitare urasanga kibirinduwe. Haleluya! Igitare kiravaho kubera ko wagambiriye neza. Igitare kirabirinduka. Mwene data, wowe gambirira neza, ukore neza, ukore ibikorwa byiza. Bariya abagore ni intwari, bakoze iby'ubutwari, bagambirira neza, batunganya ibihumura neza, batanga ifeza zabo, batanga amafaranga yabo, barabigura, bakora ku butunzi bwabo, baritanga kugira ngo bajye gusiga Yesu. Bakigenda basanga igitare cyavuyeho. Imana itugirire neza. Ndagutangariza mwene data, icyo gitare cy'uburwayi kigiye kuvaho. Mena. Kigiye kuvaho. Mena. Kubera ko muri wowe harimo kugambirira gukorera Yesu, harimo kugambirira gukora ibyiza, harimo kugambirira neza, igitare kigiye kuvaho. Imana idusobanurire icyo gitare cy'icyangiro. Abantu barakwanze, bagutesha agaciro, bakubuza uburyo, bashaka kukubuza gukorera Imana, ukabona ntaho wavugira, uri kumva ntacyo wakora. Ariko ndagira ngo utangarize mwene data, wowe gambirira gukorera Imana, ishyiremo imbaraga, gambirira neza, icyo gitare kiravaho. Ntabwo uzabe igihe bagukundiye. Imana ishimwe. Imana itugirire neza. Aho ufite amadeni yakurenze ari gutuma udasinzira, ibintu byakomeye ashaka gusohora mu nzu, icyo ni igitare. Ukirebyeho, icyo ukirebyeho ntabwo wakorera Imana. Mwene data, ubyitayeho ibyo nyine akaba igihoza mu mutwe wawe, ntacyo wakora. Ariko kura amaso ku gitare, kura amaso ku gitare, ukore ibyiza, ugambirire neza, ukorere Imana, ukiranuke. Igitare kiravaho, Yesu arakibirindura. Ngo basanze marayika birinduye igitare akicaraho. Hari ba marayika agiye koherezwa kukuraho ibitare byacu. Bene data, mu buzima bwawe igitare kigiye kuvaho. Mu buzima bwanyu bene data, hari ibitare bigiye kubirindurwa. Haleluya! Hari ibitare bigiye kubirindurwa. Ndumva hari ibitare bigiye kuvaho, tugatambuka tukagera kuri Yesu. Imana ishimwe. Nagira ngo utangaze ngo hari ibitare bigiye kubirinduka, bigiye kuvaho. Kubwo imbaraga z'Imana, ibitare bigiye gukurwaho, ibitare bigiye kuvaho. Wowe gira kwizera gusa, ugambirire neza muri wowe, ugire umutima utagucira urubanza, umutima utari mikibi. Rinda umutima wawe mwene data, kurusha ibindi byose birindwa, kubera ko marayika yiteguye kuza kubirindura igitare kikava imbere yawe, ukagira amahoro. Bana bagore, narabakunze cyane. Ijambo ry'umunsi naho rishingiye, gukura amaso ku gitare, ukareba hirya y'igitare. Imana itugirire neza. Tumbira Yesu. Bariya abagore batumbiriye Yesu gusa, batumbiriye Yesu, baramutumbiriye.
ishyamba ry'amahwa, ukundi igisamba kimwe kiri kumutuka, byose barabireba, barekura umusirikare muteye icumu mu rubavu, ibyo byose barabireba, bituma bakunda Yesu, bituma bakunda Yesu, bituma bamukunda cyane, abariho buzura muri bo, ako gahinda, barakagira, baramukunda cyane, mwene data, ndagusabira gukunda Yesu cyane. Ukamukunda cyane cyane baramuherekeza aho agiye gushyingurwa abagore bajyayo abandi bose bikuye abandi bose batashye abagore bajyayo barahabona aho bamushyize bari bafite ishyaka barasohoka bajya gutegura ibihumura neza babikora n'ishyaka ubudacogora ntabwo bacitse intege bavuga ngo umwami wacu arapfuye uwo twiringiraga arapfuye birarangiye ubuse tuzaba bande ntabwo bagiye mu gahinda ngo bahora baheranwe n'agahinda babarire bacike intege oya bakomeje kureba Yesu bakomeza kumukunda bagambirira kujya kumusiga bakomeza kumukunda bari abagore bakundaga Yesu cyane mwene data ndagushishikariza gukunda Yesu cyane Yesu tumukunde cyane mwene data we kwita ku gitare ijambo ry'umunsi ryo kugira ngo nturebe ku gitare ibitare byo biriho bari bakibonye n'amaso yabo bareba n'ubunini bwacyo bareba n'uburyo kiremereye bari bakibonye abagore ariko ntibacyitaho ahubwo bareba Yesu amaso bayarenze igitare mwene data turi mu minsi igoye ubuzima bwacu bwugarijwe n'ibitare biremereye ibitare bikomeye ariko mwene data nturebe ku gitare reba kuri Yesu Imana ishimwe kandi iyo ugambiriye neza ukagambirira gukora neza byanze bikunze ukareba Yesu ubona igitangaza si n'igitare gusa basanze cyatembagaye ahubwo na Yesu bari bagiye gusiga yari yazutse haleluya yari yazutse ntugambirira gukora neza ugakura amaso ku gitare uzabona igitangaza cy'Imana bene data ndatangariza kubona igitangaza cy'Imana mu kugambirira neza mu gukora neza mu kureba kuri Yesu Imana ibereka igitangaza baragiye basanga Yesu yazutse abagabo barabonekera bambaye imyenda irabagirana abagore bubuye amaso babona abo bagabo ukuntu barabagiranaga urumuri rwabo rubakubise mu maso ngo barunama badamu bamera nk'abatinye bareka bavuga ati kujya mushakira umuzima mu bapfuye ntari hano yazutse nk'uko yabibabwiraga ngo basubizaga ati inyuma bibuka koko yababwiye ko nyuma y'iminsi itatu azazuka bene data ntitwibagirwe ntukibagirwe icyo Imana yakubwiye ntukibagirwe icyo Imana yakuvuzeho ngo baributse bibuka amagambo yababwiye ko nyuma y'iminsi itatu azazuka barabyibuka icyampa nawe ukibuka icyo wavuganye n'Imana icyampa ukibuka icyo Imana yakuvuzeho maze ugakomera Imana ishimwe ngo basubirayo banezerewe bajya kubwira abigishwa ngo ntibabyumva babera nk'impuha kumva Yesu yazutse bari bagiwe bibagiwe ko yabivuze Petero wafata iya mbere arirukanka ajya kureba ageze asanga niko biri asanga gusa harimo ishuka y'umweru Yesu atarimo Yesu yari yazutse Imana idufashe Yesu yarazutse Yesu ni muzima Yesu arakora ibitara arabibirindura itangaza arabikora icyubahiro ni cya Yesu icyubahiro ni cya Yesu Yesu yarakoze Yesu yarazutse Yesu ni intwari bene data tumukunde kandi tumushake kandi ni ukuri tumurebeho maso yacu tuyahange kuri Yesu tuyakure ku bitare iryo niyo jambo ry'iyi pasika ni gukura amaso ku bibazo ahubwo tugatumbira Yesu wenyine dukura amaso ku bibazo ahubwo turebe Yesu Yesu aracyakora ibitangaza Imana ibahe umugisha bene data reka dusenge Imana mwami turagushima ko wanesheje urupfu
turagushima mana ko satani yatsinzwe ku musaraba turagushima mwami kubw'imbaraga z'abariya bagore bagaragaje ubwo baguhekezaga Yesu bakareba aho bagushyize ubwo basubiraga mu rugo kujya gutunganya ibihumura neza kuzaza kugusiga turagushima mana ko bariya bagore babaye intwari ntabwo barebye ku gitara ahubwo barebye kuri wowe Yesu icyubahiro ni cyawe ndigeze cyane ngo abantu mwami uduhe imbaraga zo kureba kuri wowe Yesu turinde kureba ku bitare bidukikije turinde kureba ku bibazo aho batukurebe Yesu kubera ko urashoboye uri Imana ikora ibitangaza ukora cyane ibirenze ibyo gutekereza kubera ko warazutse uri muzima urakora na bugingo n'ubu icyubahiro ni cyawe rero reka ijambo rizafashe imitima ya benshi ni ukuri mwami benshi bazafata ingamba zo kugukunda no kukurebaho mana aho kureba ku bibazo ngaho duciye bugufi icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina ryawe Yesu. Amen.